ukabura amafaranga ye ubwa ngo warize ngo ukigira uke akamaze bakecuru baye amafaranga nahima kandi bakecuru baye bafata twa pasi twakamanjwa nahima ugiye kujya mu Rwanda uri kuple yaguhaye 2020 by'amahero bakaza kuyaguza wagaruka ntiye basubize bagashwana urugo rugasenyuka nago umva nzakumanukura wese kwese nahimana wowe wese wambwiye n'umugabo watanyije paguhe amafaranga ugiye kujya mu Rwanda ugarutse baraduhe noneho tuyasubiza muri banki kuko bari bayabuje banki wagakuye basubiza mba nta amafaranga mfite ufite amafaranga menshi cyane ugiye kujya mu Rwanda baguhaye amafaranga nabamusabye Imana Gaspari bariya bose baguhaye amafaranga ugiye mu gihugu ndabizi neza ndabizi neza ugiye nabaye nka idama cya gihe avuga ati ndabizi ko muremeza kumwica ariko ndabivuga nayo ngiye kubivuga byose yakupure wasenyeye urugo umugore n'umugore areba wayagujije umugabo amubuza ati uyaguza umugore aka umugore bika akesita tera kabagore twasaze natwe mu mutwe ha urugo rwasenyuka umugabo ukwe n'umugabo ukwe tatandukanye kubera wowe wakajura none kirego karagiye abanyarwanda hasoni hasoni kazi gutereta rero kafite karimi nyine kafite kanwa karimi kashushe harewe mama shenge we ibintu ni byiza rwose iri shuri abarozaryikamo iyi pasipora yakugeza hanana iyi pasipora cyagasana nyirimu cyagasana nyiribura nyububasha waremye ijuru n'isi iyo pasiporo ngo yagucisha yego iyo guverinoma nta hantu hamwe yanjye Banyarwanda banyarwanda kazi muraho neza twongeye kwaganiriza kandi rwose tunabasaba kugira ngo mujye mutwongerera ibitekerezo byinshi mukore za comment kugira ngo nazo tubone uko tugendana namwe byanze bikunze muri iyi minsi rwose haratambuka ibiganiro byinshi kuri za YouTube ndetse hakagatambuka ibiganiro ku gatsiko King Intagondwa kayobowe na Nahimana Thomas ku buryo bamwe muri bo batinyuka ndetse kumugaragaza uko ateye mwe mubona mubitekerezaho iki ni mubona nk'ibyo biganiro mujye mutwongera kugira ngo tubone uko natwe tubaganiriza tugendanye mu buryo bumwe naho ubundi ubwo bujura bugaragaza uyu mugabo Nahimana Thomas ntabwo twakwirengagiza ko ari business yatangiye ayita Leta ariko iyo Leta ya Baringa gukora mu buhungiro kugira ngo abone uko yiba abadiaspora. Abamwe nyine nk'uko twari tumaze kubitangaza dutangira muri iyo Baringa baramwandagaje kandi ndagira ngo rwose mu kumwandagaza tujye dukurikira neza hanyuma dufatanye noneho twanzure ku kiganiro nk'icyo dufatanyije kugira ngo tubone uko duhashya ingeso mbi zigaragara mu badiaspora bari mu mahanga kugira ngo abanyarwanda bene wacu babone uko bagaruka mu muco nyarwanda ubwo ntituribuze kubura kugira ngo tubagezeho uko wari ministre we Mukankiko yamushyize ahagaragara kugira ngo yerekane ubujura yicaranye hariya nuko rero ubwo tukagaragaza n'ikindi kintu kimeze nk'uburyo ari gupapira amanyanga mu gusambagurika ahimba ayo manyanga nyine yo kwibisha kugira ngo agaragaze ko ari igisambo cy'umwuga nubwo abihakana ariko ibindi ari mu gupapira byose bigaragaza bwa busambo nk'izo mpapuro za pasiporo nk'amashuri twise ko ari ibura mwaka azajya afungura ikigoroba gusa kandi ari rimwe mu cyumweru akabyitira ko ari university y'ikibura mwaka ntawe turigera tuyumva ariko murumva ko we ni university yagiye ikigoroba nk'ibigoroba bya kera bigaga gusoma no kwandika niba hari ababyibuka ariko abakiri bato tuzaba tubibabwira kugira ngo nabo babimenye nuko rero badiaspora mucunge utwanyu neza kugira ngo yose harusahuzi yagambire kubamaraho utwanyu mubone uko muyicika za YouTube zigaragara yuko abanyarwanda bahagurutse cyane cyane kuvugiraho gutangiraho ibiganiro bigaragara ko hari ibiganiro ubona biteye agahinda cyane biteye akaga n'umwubwo buryo tubona uburyo ki uriya Nahimana Thomas agenda
asa nkaho ayo by'uburari avuga ko atibye amafaranga y'abaturage ndetse abaturage babana nawe abo yabandi yabaye nkuba ishyira muri cyo bitse paruwasi n'icyo bite paruwasi nuko ngo yatangiye abigisha gusenga yatangiye abashyira mu misa aza kubagarukana abahinduramo paruwasi iyo noho ya paruwasi aza kuyivurungana none ayiko kora mu kintu kimeze nka politique noneho abayoboke barimo bamwe abafatamo ko nkaho yabita abaministre mu cyo yise gouvernement ya Baringa yicaranye hari ya Rohavre mu France iyo business rero iteye agahinda cyane kuko biragaragara ko abenshi ndetse bamaze gusa naho barambiwe bamushyira hanze bavuga bati uyu mugabo arakabije kuba igisambo arakabije gutanya ingo yibisha umugabo n'umugore bakajya kuguza amafaranga bakayazana ni mu rwo rwego tugira ngo rwose uriya mutegarugori mukankiko mwiyumvireho amugaragaza kuko yamukurikiranye akagenda nawe kenshi ariko za kumutahura n'ubusambo bwe n'imigambi ye mibi gusa ariyo mpamvu atamushya ku ruhande atamworohera aragaragaza ko yamutahuye ko ari umuntu ufite ubugome bukabije ubujura bukabije ku buryo nibindi noneho hari mu gupapira bisa naho hari mu kugira ngo yiyorobekeho gatoya ahindura amanyanga yo kwiba muri za mpapuro twababwiye aho rero ndagira ngo mufate akanya mwumve iby'uwo mutegarugori amuvugaho mu byerekeranye n'ubujura bwe bukabije mumaze kumva uwo mutegarugori uko amuvuga ntago NAHIMANA yicaye ntago ine aravuga ati bamvumbuye ndetse ni nongera kwaka imfashanyo mu miryango irimo yayobeje ndetse amwimwe ayigira ngo nabayobozi ba Regio Maria muri paruwasi yahimbye yise ngo ni paruwasi basengeramo ariko aza kuyihinduramo politike akina kugira ngo abone uko babandi azabavoma mugore kwa ko yabanje kubona abo azajya yibudufaranga twabo akabaha iyo myanya yise ngo ni ya guverinoma ikorera mu buhungiro ariko iyo guverinoma ni Baringa kuko iyo guverinoma ikorera mu buhungiro abanyarwanda kazi ntibaho nta nubwo izigera ibaho none rero muratekereza kuki zira mpapuro ageza amanyanga ari amashuri y'amanyanga ndetse yatinyutse no kuvuga ngo azajya gurisha za serikeye online murumva ibintu bitatu byose ashaka gukuramo amafaranga kandi bigaragaza ubugome bigaragaza gusa naho akina kumubyimba abantu impapuro yicaranye n'abantu avuga ngo babuze impapuro kuzibora n'ubundi ntabwo ari utanga impapuro kugira ngo bavuge impapuro nawe bazimuhaye uko zisabye kandi n'abandi bazazibona niba ari impapuro z'ubuhungiro niba arabonye ubuhungiro si uko ari ubutanga kugira ngo bavuge ngo agiye gutanga impapuro za passport ubushize twarabaganiriye tubereka ko iyo passport kuko ari Baringa nta mategeko n'imwe yemeza iyo passport ikorerwa mu gihugu kuko ngo ibihugu byose aho biri tuvuge n'iwacu Rwanda nta muturage wabyuka ejo mu gitondo ngo agiye gushyiraho passport abanyarwanda badafite passport aho kugira ngo bazigure n'igihugu bagiye kuzigura n'uwo muturage murumva ni amanyanga ni falsification ni faux document fake document ibyo byose rero nuko ngo arirengagiza amategeko ayazi akayashoramo abanyarwanda abadiaspora bitsaranye nabo kugira ngo nibamuhenura azahenukane nabo ngabo turabibabwira mugomba kubyitaho mukabirebe tugeze kwa amashuri y'ubura mwaka rero mutekereza umuntu uhamya ko université ngo agiye gushyiraho bazajya biga gusa kwa gatandatu nimugoroba nabyirutse mbona abantu biga nimugoroba ari babita ikibura mwaka nuko ngo niba abandi biga gusoma no kwandika ariko noneho niba bigeze aho université ishobora kwiga ikigoroba kimwe mu cyumweru yibura ntiyiga icyumweru cyose cyangwa yiga amasaha menshi akiga amasaha gusa kwa gatandatu bita ku isabato akaba ati muzajya mwika ku isabato gusa ku kwa gatandatu mwige kandi ikigoroba murumva iyo université ni ikibura mwaka kamwe ntabwo twatinya kubivuga umuntu nkuri rero abamukurike abamwumva abanyarwanda kazi info France Rwanda ntabwo ishobora kwemera ko abanyarwanda bagwa mu mutego bagwa mu kaga ko kwibwa utwabo bihereye ku mujura nkuri ya ruharwa kugira ngo abime amafaranga ahereye ku masomo azajya atangwa ikigoroba amasaha nkangahe gusa mu cyumweru kimwe ngo izaba university abantu bazakure mu diplome izo diplome nazo zaba contesté nuko ngo ntabwo zibaho noneho tugeze ku cyo bita kugurisha circuit online
ariko banyarwanda banyarwanda kazi ndagira ngo rwose mujye mukurikira ibiganiro Info France Rwanda bagezaho niyo mwasesengura nkuko mugenana natwe mu gusesengura umuntu yagurisha serikei online nuko ngo bakazayimuzanira ariko yayiguze online ku muntu nka Nahimana mwamwizera mute kugira ngo bagurishe ibintu online arigana bazungu kwa bicayemo kugira ngo babeshye ngo zajye bagurisha online amafaranga namara kumugeraho nutangira kumwishyuza mujye hejuru no hasi nyamuneka mubireke rwose reka tubabwire neza kugira ngo mujye mureke ibintu nka birabyipapira no bimeze nk'amanyanga nako namanyanga kuko ntago bimeze ahubwo namanyanga ndetse ijana ku ijana namanyanga ni mu rwo rwego Info France Rwanda yashatse kugira ngo nyamuneka basabe banyarwanda banyarwanda kazi muri diaspora ndetse hari ndabari bari no mu Rwanda bafite iyo myumvire ko bagura ibyo bintu Nahimana yatangiye gupapira by'impapuro za passport by'amashuri yigwa ikibura mwaka kandi avuga ngo ni university ndetse akagerekaho no kugurisha serikeye za ashinguramo abivire muri uyu mubiri akaba ko azajya yagurisha kuri online nuko ngo ni ibintu byose by'amanyanga apapira kugira ngo abone uko abatunduramo dufaranga mwifitiye bavandimwe inshuti rwose mwababyeyi imwe muzibukire uwo mujura ruharwa utangiye kugaragara ku mugaragaro naho ibyo hakana yivunyu arabekana siki wowe wahakana ibintu bifatika abantu baguha amafaranga bakajya kuyafata muri bank none se za trace bancaire ntizihari munakana ni ibintu abantu bashobora kujya hari bakajya bitahura nuko rero bavandimwe bo muri diaspora mucunge neza utwanyo iyo siha rusahuzi irahari yagambiriye kubamaraho imitungo yanyu mufate neza utwanyo mudukomeze aratubakuraho ntazatubasubiza niba muri buze gukurikira ako kantu twanyujemo ko uwo mutegarugori amuhakanira amugaragaza yuko ubujura bw'abantu badashobora gukomeza kubushyigikira kugira ngo amanyanga ye amenyekane nagira ngo nyamuneka mucunge utwanyo niyo mpamvu Info France Rwanda ishoje iki kiganiro ibinginga kugira ngo rwose iki kiganiro mugisangize abandi ukigezeho ukibonye agisangize abandi ndetse rwose banyarwanda banyarwanda kazi Info France Rwanda yagamije kugira ngo ibatungire gatoki ndetse batangarize amanyanga ari mu ntagondwa ziri hanze ahangaha kugira ngo zibone uko zirya utwanyu nizirangiza zirwe zituka Leta y'u Rwanda ntacyo zitwaye nta mwendi zirimo kugira ngo nyamureka twamagane ibisambo twamagane ubugome twamagane amanyanga bityo nibyo byonyine bizatuma abanyarwanda twicara twumvikana neza tuvugisha nyakuri kandi rwose tutibana hagati murakoze cyane kudukurikira mugira ibihe byiza.